Tabara, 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 Mana, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tabara, Mana, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, Mana, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe. Haleluya, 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 haleluya. Mwene data, mwene data, mwene data, mwene data unyumva, mwene data turi kumwe kuri iyi shene muri aka kanya, haguruka, haguruka, haguruka dutabaze, haguruka dutabaze Uwiteka, haguruka dutabarize ubwoko bw'Uwiteka, haguruka, haguruka dutabaze Uwiteka, atabara ubwoko bwe. Mana tabara, Mana tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara abana bawe, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara, tabara, tabara abana bawe, tabara Mana, tabara Mana, tabara Mana, tabara Mana. Data wera mu izina rya Yesu Kristo, Data wera mu izina rya Yesu, uri uwera, uri Mana nzima, uri Uwiteka uhoraho ibihe byose, uri Mana nzima, uri Imana igira neza, uri umubyeyi, uri Data wa twese. Turi imbere yawe, ndi imbere yawe na bene data na mwene data ufite umutwaro, dufite umutwaro, ufite umutwaro w'ubwoko bwawe burimbuka, ufite umutwaro hamwe na mwene data uyu turi kumwe muri aka kanya, dufite umutwaro. Ndahagurutse Data wera, ndatabaje, utubabarire, banza utubabarire, utubabarire ibicumuro byacu, utubabarire aho tutatunganye, kubera ko gusengesho ry'umunyabyaha ni ikizira kuri wowe. Reka sinkumena amatwi, reka mwene data dufatanyije isengesho nta kumena amatwi, reka tubabarire, banza uduhanagure. Amaraso ya Yesu Kristo natubeho, amaraso ya Kristo natwoze, atugira abera. nk'uko nawe wera Data, kugira ngo dushobore kukubwira, kugira ngo dushobore kugutakambira, kugira ngo twumve Data wa twese, kubera ko isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro cyane, rigira umumaro iyo asenganye umwete. Haleluya. Ndahagurutse rero, mpagurutse nk'umubyeyi, ufite umutwaro, mpagurutse nk'umubyeyi ufite umutwaro uririra ubwoko bwawe. Ndagutabaje, turagutabaje hamwe nabo turi kumwe. Mwene Data uri kunyumva, mwene Data uhagurutse nawe ufite umutwaro, mugore uhagurutse, mukobwa uhagurutse, mubyeyi uhagurutse ufite umutwaro, haguruka, ngwino dutabaze, ngwino dutakambe. Data wera, mu izina rya Yesu, ijambo rirambwira ngo ntabaza ndagutabara, ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Ndagutabaje mu izina rya Yesu Kristo, ndagutabaje Data wera, ndagutabaje niba ufite amatwi yumva, ndagutabaje niba ufite ububasha bwo kugira icyo wahindura. Ndafite umutwaro, turafite umutwaro wa kariya karere, ibiyaga bigari, turafite umutwaro w'abarimbuka muri kariya karere k'ibiyaga bigari. Ndafite umutwaro muri aka kanya, cyane cyane abari mu burasirazuba bwa Kongo. Ndafite umutwaro, ndababaye Kristo nk'uko nawe ubabaye. Erega Kristo urababaye, Kristo urababaye kubera ubwoko bwawe, Kristo urababaye kubera ko abo wapfiriye bariho barapfa, abo wapfiriye bariho bararimbuka, abo wakunze bariho bararimbuka. Ntabwo ari icyo wifuza, ntabwo ari icyo wifuza. Icyo ushaka ni uko abantu bakumenya, ni nacyo cyakuzanye ngo kugira ngo abazakwizera bazabone ubugingo buhoraho. Ariko umunsi ntabwo ariko bimeze. Benshi Mwami bariho bararimbuka, bariho baratikira muri kariya karere. Tabara, tabara Mana, tabara Mana, tabara, ngo tabara, tabara, ntabaza ndagutabara, ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Iryo ni ijambo ryawe Data wera. Ndahagurutse nk'umubyeyi, Data nawe warabyaye, Data nawe warabyaye, ahubwo n'umwana wawe yarababaye cyane, yarababaye, yarapfuye urupfu rubi, nawe byarakubabaje, nawe byarakubabaje, waremeye uramutanga, kubera twebwe, kubera jyewe, kubera ab'isi, kubera abari ku isi. Ariko Data, bimeze gute muri aka kanya? Bariho bararimbuka, bariho barapfa umusubirizo. Tabara Mana, tabara mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Ndahagurutse nk'umubyeyi. Yeremiya byaramuyobeye, byaramushobeye, yo ahamagaza abagore, nimuze mutuborogere, bagore b'abahanga, ni abahanga, ni abo ngabo babimenye, ni abo ngabo babisobanukiwe, ngo nimuze dutabaze, nimuze tuboroge. Yo wowe mubyeyi, wowe mugore, wowe utagira icyo Satani akwagiriza, ngwino tuboroge, ngwino tuboroge, ngwino tuborogere ubwoko bw'Imana, ngwino tuborogere urubyaro rwacu. Ahari hari icyakorwa, ahari hari icyahinduka, ahari hari icyahinduka. Ndaboroga Mana, ndatabariza Mwami, ndatabariza abana bariho bapfa, abana b'inzirakarengane. Ndatabariza abana Mwami, ndatabariza ababyeyi bashyize amaboko ku mutwe, babuze uko babigenza, babuze uko batabara abana babo, babuze uko babigenza. Ababyeyi bariho babyarira hanze, babyarira ku gasozi. Ndagutabaje, we gutabara. Ntabarije abakecuru babuze uko bahunga, abakecuru bari mu mazu yabo, abakecuru babuze uko bavuga. Ndagutabaje, ndagutabaje East ya Kongo, ndagutabarije yewe East ya Kongo we, yewe East ya Kongo we, yewe sibanira y'ibibi byose we. Yo Mana tabara, Mana tabara kariya karere, tabara abasaza, tabara abasaza, tabara ababyeyi, tabara abariya bose babuze uko babigenza, babuze ubuhungiro, babuze ubuhungiro. Ariko ndababwiye nti ubuhungiro ni wowe, ubuhungiro ni Yesu, ubuhungiro ni Yesu, nta handi. Ubuhungiro ni Yesu, ni Yesu utanga ubuhungiro. Oh, nta wundi. Nimuhaguruke, nimuhaguruke bagore tuboroke, nimuhaguruke muze ahari hari icyahinduka, ahari hari icyakorwa, ahari icyahinduka. Yo none East ya Kongo, none ko wabwiwe, none ko abahanuzi bahagurutse bakakubwira, none ko abahanuzi bahagurutse bakakubwira ko atari rimwe, ko atari kabiri, ko Imana yahagurukije abakozi bayo bakakubwira, none byagenze gute ko winangiye umutima, ko winangiye, ko ukomeje kwinangira, ko ukomeje kwinangira, ukica abana bawe, ukica abakecuru, ukica abasaza, ukica inzirakarengane. None urabigenza gute? None urabigenza gute? Ntabwo ari rimwe si kabiri, ntabwo ari rimwe si kabiri, ntabwo ari rimwe si kabiri. Warabwiwe, nta Imana ikora itakuburiye, nta Imana ikora itakuburiye, nta gihe itakuburiye. Ariko winangiye umutima, winangiye umutima, winangiye umutima, ukomeza gukora ibyangwa n'Uwiteka, wakomeje gukora ibyangwa n'Uwiteka. Urica abana bawe, uriho urica abasaza, uriho urica abakecuru, uriho urica ababyeyi. Yo mbega East ya Kongo, mbese urabigenza gute? Mbese urabigenza gute? Urabigenza gute? Ndaboroze, ndaboroga, ndakuborogeye Imana, ndakuborogeye ngo utabare. Ahari, ahari hari uko wabigenza, hari inzirakarengane, hari inzirakarengane. Bariya abana barazira iki? Bariya ababyeyi barazira iki? Bariya abakecuru barazira iki? Bariya abasaza barazira iki? Tabara Mana, tabara ubwoko bwawe Mana, tabara ubwoko bwawe Mana, tabara abarushye Mana, tabara abarushye n'abaremerewe Mana, tabara abarushye n'abaremerewe Mana, tabara abarushye n'abaremerewe, tabara inzirakarengane. Bariya abana barazira iki? Bariya ababyeyi barazira iki? Bariya abagabo barazira iki? Bariya abakecuru barazira iki? Yo waravuze si rimwe si kabiri, waravuze si rimwe si kabiri, ariko barinangiye, bakomeje kwinangira Mwami. Abo uhamagaye, abo wari wagiriye icyizere ngo baragira intama zawe, ngo baragira umukumbi wawe, babivuyemo, barabyirengagije, bapfukamiye Bayali, bapfukamiye Bayali, bahuje amaraso na Satani, bapfukamiye Bayali, bariho bararimbuza ubwoko bwawe, bariho bararimbuza ubwoko bwawe. Aho waragira icyizere, aho wari waragira icyizere, ukabaha ijambo, bakagira ijambo, none babivuyemo, bapfukamiye Bayali, bapfukamiye Bayali, bifatanyije n'uwo mwanzi, babaye abafatanyabikorwa n'uwo mwanzi, babaye abafatanyabikorwa n'umurimbuzi. Yewe Mana yanjye we, yewe Mana we, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe. Ca inkoni zamba, ca inkoni zamba mubyeyi, ca inkoni zamba papa, ca inkoni zamba papa, ca inkoni zamba papa. Ababyeyi turahagurutse, turatakambira bariya ababyeyi, ababyeyi turahagurutse, oh turahagurutse. Abafite isoko y'amarira, abafite isoko y'amarira, Yeremiya yahamagaje abafite isoko y'amarira, abafite umutwaro, ab'abahanga, Abatiriza, ab'abahanga, nimuhaguruke, nimuhaguruke turengere ubwoko bwacu, nimuhaguruke turengere urubyaro rwacu, nimuhaguruke babyeyi, mugire umutwaro, n'abafite isoko y'amarira, mufite umutwaro, nimuhaguruke, nimuhaguruke turengere abana bacu, nimuhaguruke turengere urubyaro rwacu rurimbuka, nimuhaguruke turengere urubyaro rwacu ruriho rurarimbuka, nimuhaguruke, nimuhaguruke dutabaze, dutabaze Uwiteka, nimuhaguruke dutabaze, dutabaze Uwiteka, dutabarane nawe, dutabarane nawe. Yewe Data we, yewe Uwiteka we, turagutabaje. Yewe Uwiteka we, niwe mutabazi. Yewe Uwiteka we, niwe utabara, niwe murengezi wacu, niwe bwugamo bwacu, niwe watwikiriza umutaka wawe, niwe watwikira kariya karere, niwe watwikira kariya karere. Byahanuwe, ibyo wanyujije ku bahanuzi, ibyo wanyujije ku bakozi bawe, biriho birasohora, nta kundi twabigenza. Ariko muri aka kanya turavuze tuti ugushaka kwawe konyine kwari ko gukorwa Data, ugushaka kwawe konyine kwari ko kuba muri Gararake, ugushaka kwawe konyine kwari ko gukorwa muri Est ya Kongo. Tabara, tabara, hari abakeneye gutabarwa, hari abakeneye gutabarwa, hari abakeneye gutabarwa. Bariho bumva induru y'amasaso, bariho bumva induru y'amasaso mu nzu zabo, mu bikari byabo, mu matwi yabo. Erega Nyirimpuhwe, erega niwe wenyine, niwe wabakira Igosheni, niwe ufite Igosheni, niwe buhungiro, niwe buhungiro bwabo, niwe buhungiro bwabo. Tabarana, tabara, tabaza ndagutabara, tabaza ndagutabara, tabaza ndagutabara. Turagutabaje Mwami, ni ijambo ryawe, niwe wabitwemereye, muri otorite waduhaye, mu bubasha waduhaye, waduhaye ububasha, waduhaye ububasha ngo ko tuzajya dukandagira inzoka na scorpion, waduhaye ububasha bwo kubika, waduhaye ububasha bwo kubika tukubura. Ni muri ubwo bubasha duhagurutse nk'abagore, nk'abagore kugira ngo turengere ubwoko bwacu, kurengera kugira ngo turengere urubyaro rwacu, turengere urubyaro rwacu, turengere urubyaro rwacu. Abantu bararushye, abantu bararushye, bararushye. Ababyeyi babuze uko babigenza, abana bifashe mapfubyi, ababyeyi babuze uko babigenza. Tabara mubyeyi, Mana nawe warabyaye, tabara Mwami, tabara mubyeyi, turagutabaje. Yesu Kristo Umwami wacu, amaraso amena igorogota ntapfa ubusa, ntapfa ubusa. Igitambo kimwe watanze ntigipfa ubusa. Hari abatabarwa, hari abumva, yenda hari abumva uyu munsi, hari abumva uyu munsi bagahindukira. Yewe muntu, yewe muntu uri kunyumva, uzi Yesu Kristo neza, uzi Yesu Kristo neza, wamenye Yesu Kristo w'ukuri, wabonye Yesu Kristo akora, we wamwizeye, haguruka, haguruka ujye mu cyuho cy'abataramumenya, haguruka ujye mu cyuho cy'abataramumenya, haguruka ujye mu cyuho cy'abataramwizera, urengere, urengere ubwoko bw'Imana. Tabaza, dutabaze, reba umuturanyi wawe, reba umuturanyi wawe, reba uriya uri mu nzira, reba uriya wananiwe, reba uriya umubwire ko Yesu amukunda, ahubwo mubwire ko nta yindi nzira. Nta yindi nzira, nta wundi mutabazi usibye Yesu Kristo. Bwira umuturanyi wawe, yewe wamenye Yesu Kristo we, yewe wakiriye agakiza we, Yesu udafite icyo Satani amwahagiriza we, yewe utarifatanyije na Satani we, yewe ubihagazemo neza we, tabara, tabaza. Bwira uwo muturanyi wawe, yo mutabarize, musengere, mubwire ko iki ari igihe, mubwire ko ari igihe cyo kwinjira mu nkuge, mubwire ko ari igihe cyo kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, mubwire ko nta handi uburuhukiro buri, mubwire ko nta wundi mutabazi. Mubwire, reka dufatanye tuvuze induru. Ye Mana we, ye Mana yacu we, tabara ubwoko bwawe. Yesu Kristo we, Yesu Kristo umwami wacu we, Yesu Kristo umwami wacu we. Oh, turagutabaje. Yewe wumva kuri kumwe na Yesu we, yewe ubizi neza we, yewe wumva yirangaje we. Oh, tabaza. Bwira abari mu nzira, genda urebe abari mu nzira bananiwe guhaguruka, genda urebe abari mu nzira bananiwe kugenda, genda abari mu nzira ubabwire ko Yesu ahari, genda ubatabarize, ahubwo babwire ko Yesu abakunda. Yewe mubyeyi we, yewe ushobora guhaguruka we, yewe ushobora gusenga muri aka kanya we, bwira bariya bose, genda mu nzira. Yewe uri muri kariya karere we, bwira abo muhura bose, bwira bariya bananiwe, bwira abo basaza bananiwe kugenda, bwira abo bakecuru bananiwe kugenda, bwira abo babyeyi bariho babyarira mu muhanda, bwira abo bose barushye, babwire ko hari umutabazi, babwire ko hari uwabarengera, babwire ko nta handi ni muri Yesu Kristo, nta handi niho honyine, nta handi ni kwa Yesu Kristo, niwe utanga amahoro, ayo mahoro, amahoro yuzuye. Abo ngabo, abo bose ngo bo muri Nations Unies bananiwe gutanga, abo muri Organisme International bananiwe kuyatanga kubera ko ntayo bafite, nta mahoro bafite. Isi nta mahoro ifite, amahoro atangwa na Yesu wenyine, niwe wenyine. Mubwire, bwira umuturanyi wawe, genda muri ayo mazu niba ubishoboye, genda ukomange, genda ujye muri ayo mazu, genda ujye kuri abo baturanyi, genda ujye mu muhanda, genda usemerere, ubabwire ko nta bundi buhungiro, genda ubabwire ko nta bundi buhungiro, genda ubabwire ko ubutabazi buri muri Kristo, nta handi amahoro abonerwa, amahoro asendereye, amahoro ushobora kugira mutima wawe. Niyo bombe yaturika, niyo bombe yaturika iruhande rwawe, niyo wakumva muri niyo yakumva urusaku rw'imbunda, uko byagenda kose n'ibitwaro bya kirimbuzi yabyumva bisakuza, ntagire icyaba. Amahoro yakaguma mu mutima we, ayo mahoro akayagira. N'uwo Yesu tubakangurira, n'uwo Yesu mbakangurira. Yemwe bene data mwamumenye mwe, yemwe mwebwe muri Est ya Kongo mwe, yemwe abamenye Kristo mwe, yemwe abakiranutse mwe, nimuhagurure, nimurangurure, nimuhaguruke, nimurangurure, nimutabare, nimutabaze ababyeyi, yemwe babyeyi mwe, yemwe mubyara, nimuhaguruke, nimutabaze, nimugende mu mayira, nimugende mu ngo, nimugende hariya hose musemerere, nimugende mubabwire ko Yesu abakunda, nimugende mubabwire ko nta wundi buhungiro, nimubabwire ko igosheni ari kwa Yesu, nimubabwire ko mu buhungiro ari kwa Yesu. Nta handi yaradupfiriye, yatumeneye amaraso, yarapfuye kugira ngo tubeho. Yesu yarapfuye ku musaraba. Nimugende mubibabwire, nimubabwire ko yarapfuye kugira ngo umwizeye wese abone ubugingo buhoraho. Nimubabwire, nanjye ndababwira, nimubabwire ko hano ku isi nta mahoro ahari, nimubabwire ko muranabibona, baranabyibonera ko nta mahoro ahari. Nimurebe imyaka ishize, Nimurebe imyaka ishize ako karere kari mu muriro, nimurebe imyaka ishize nta mahoro, ngo amahoro amahoro, abaririmba amahoro ndabarahiye ntayo, nta mahoro ahari, nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro ahari, ntayo. Amahoro ari muri Yesu gusa, amahoro ari muri Yesu gusa. Nimubabwire, nanjye ndarangura mbabwira nti amahoro ari muri Yesu gusa, nta handi, nta handi, nta handi. Yesu Kristo urababaye, Yesu Kristo urababaye, urababaye kubera ko wapfiriye bariho bararimbuka. Aho wapfiriye icyatu cyakuzanye, cyakuzanye, waraje kugira ngo abanyabyaha bakizwe, waraje kugira ngo uzakwizera azabone ubugingo buhoraho. None biriho biragenda gute? Biriho biragenda gute mu karere k'ibiyaga bigari? Biriho biragenda gute i Burundi? Biriho biragenda gute mu Rwanda? Biriho biragenda gute muri Kongo? Ko abo wizeye, ko abo wari warahaye ijambo, yo ko barihinduye ubusa, ko bafatanyije n'umwanzi, ko bafatanyije n'umwanzi, ko bimariye n'uwo mwanzi. Biragenda gute? Yesu we, ngwino utabare, niwe mutabazi. Mana we, tabara, ni wowe wenyine, ni wowe wenyine. Oh, nta wakwiringira akorwe n'isoni, nta wakwiringira ngo akorwe n'isoni. Oya, twebwe turahagurutse, turahagurutse kubera ko twakumenye, turahagurutse kubera ko tuzi agaciro k'igitambo kimwe watangiye ku musaraba, igitambo kimwe watangiye Golgotha, tugihesheje agaciro, tugihesheje agaciro. Oh, amaraso yamennye ku musaraba aracyakora, agenda atwikire Mwami, atwikire abakwizera. Kariya karere, kariya karere, abana bariho barapfa, hari abana bariho barapfira ku rugamba, hari ababyeyi batazi aho abana babo bari, hari ababyeyi batazi aho abana babo bagiye, hari ababyeyi babona abana bagenda ntibagaruke. Urabibona Mana, urabibona, niwe wenyine wo gutabaza, niwe wenyine wo gutabaza, niwe wenyine dutabaje. Bahamagare, bahamagare, hamagara abazima, hamagara ubwoko bwawe, hamagara abazi kurira, hamagara nk'uko wabwiye Yeremiya, nk'uko watumye kuri Yeremiya. Yeremiya ati yewe, ati yemwe bagore mwe, ati yemwe bagore bazi kuboroga, yemwe bagore b'abahanga mwe. Mana yo, Yesu, ongera ubasange, ongera ubasange, ongera ubabwire ko ari wowe. Gira abo ukora ku mutima, gira abo ukora ku mutima, bagende bajye muri kariya karere. Abatarapfukamira Bayali barahari, bagende bakomeze bavuge, bakomeze basemerere. Hamagara, hagurutsa, hagurutsa amajwi y'imbuzi, hagurutsa, barahari, barahari, barahari. Yewe, yewe uzi Yesu Kristo we, yewe wahindutse we, yewe wahindutse ugahindura ingeso, yewe ubihagazemo we, yewe wumva irangaje we, ni wowe turi kumwe. Haguruka tujye ku rugamba, haguruka dutabaze. Yewe mugore we, yewe mubyeyi we, yewe wumva irangaje, yewe haguruka, haguruka dutabaze. Reka dutabare, dutabare Uwiteka, dutabarane nawe. Erega yatewe, erega Yesu Kristo we, erega batewe, erega wapfiriye, yo wapfiriye bariho barashira. Ariko Mana, igihe ni iki, igihe cyageze, ntabwo tubyemera, ntabwo ubyemera, ntabwo ubyemera. Abo wari wahaye ijambo, abo wahaye ijambo, abo wahaye urubuga, aho wahaye aho bavugira, babivuyemo, banze umusaraba, banze umwami. Ntabwo biri bushoboke, ntabwo biri bushoboke. Ibintu birahinduka, ibintu birahinduka kubera ko twahagurutse, kubera ko abakwizera bahagurutse, kubera ko abizera bahagurutse. Yemwe abizera mwe, yemwe abizera mwe, nimuhaguruke dutabare. Yemwe abizera mwe, ntabwo ari igihe cyo gusinzira. Yemwe abizera mwe, nimuhaguruke, hari icyo turengera, hari icyo tugomba kurengera. Turarengera ubwoko bw'Imana, turarengera ubwoko bw'Imana, turarengera urubyaro rwacu, turarengera urubyaro rwacu, turarengera urubyaro rwacu. Yewe unyumva we, yewe muntu unyumva we, utazi Yesu, ushobora kuba uje kuri iyi shene witambukira ukumvira isengesho n'andi hatambuka n'izindi mesaje zihavugirwa. Ni ijambo ry'Imana, ni ijambo ry'Imana tukubwira. Turakubwira Yesu. Yesu niwe waje kuri iyi si, arapfa, arapfa, arahambwa, arazuka. Uyu munsi ariho arahamagara ngo yewe utaramumenya we, ngwino, ngwino aguhishe, ngwino niwe mutabazi, ngwino akurengere. Niba wumvise iri jwi, niba wumvise iri jwi ukaba utarakira Yesu Kristo, ukaba utamuzi, ni igihe, ni igihe, kubera ko ibihe bimeze nabi, nawe urabibona. Intambara z'urudaca zirahari, intambara ziravugwa hirya no hino, amakuru y'intambara. Noneho nta nubwo ntabwo ari amakuru, nta nubwo ari byo wumvise kuri tele, ntabwo wabyumvise kuri radiyo, ntabwo wayibonye kuri televiziyo, birabera mu maso yawe, ariko ntabwo uzi aho uhungira. Ubuhungiro rero burahari, ubuhungiro ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni umukunzi, Yesu Kristo aragukunda, Yesu Kristo ni amahoro. Numwakira uragira amahoro mu mutima wawe, numwakira byose birahinduka. Uko byagenda kose, niyo waba wumva urusaku rw'intambara, niyo bombe yaba iguye hakurya y'aho utuye, niyo byaba bibera aho ngaho utuye, uzagira amahoro. Uzahaguruka uvuga uti ndafite Yesu, Yesu ndamufite mu mutima wanjye. Ni uwo rero ngukangurira, niba utaramumenya, niba utaramumenya ndagukangurira kumwakira. Nta kindi ukora, emera mu mutima wawe, emera uti Data, Data wa twese, numvise ijambo ryawe, ndiho ndumva amasengesho anyura kuri ishene, ndiho ndumva amasengesho, ndumva abakozi b'Imana basenga hirya no hino, none nanjye ijambo ndaryumvise, ndizeye, ndizeye mu mutima wanjye, mwijeje mu mutima wanjye, nijeje umutima wanjye, kandi natuje akanwa kanjye yuko uri Imana, yuko uri Imana nzima. Nari narumvise bakuvuga, ariko nanjye ndashaka kukwivugira. Nari narumvise abavuga Yesu, namwumvise kuri iyi shene, ariko nanjye ndashaka kumugira mu mutima wanjye. Ndashaka ko mbera umwami n'umukiza, ndashaka ko mbera umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwanjye, w'ubugingo bwanjye, kugira ngo anyandukure mu gitabo cy'urupfu, anyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ibyo ngibyo ni ukuri, ibyo ngibyo ni ukuri, ibyo ngibyo ni ukuri mwene Data. Yo, urareka kuba ikiremwa cy'Imana, uba umwana w'Imana, uba umwana w'Imana nzima, ubihawe no kwizera Yesu Kristo. Nta kindi, ni ukubyizeza umutima wawe, ukabyatuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami, ko Yesu Kristo ari umukiza. Nta kindi, ubundi mu mutima wawe ubyiyemeze, ubyiyemeze bikubemo, ubyatuza akanwa kawe, ubundi icyo umwanzi yakuregaga cyose, ubundi icyaha cyose ugisezerere, uve mu nzira mbi. Niba wari mu nzira mbi uzivemo, niba wari ufite umutima mubi uhinduke, uhindukirire Yesu Kristo kugira ngo aguhishe, kugira ngo ashobore kuguhisha, aguhishane n'abawe, aguhishane n'umuryango wawe. Nta handi ushobora kubonera agakiza, ni muri uwo Yesu Kristo. Ni muri uwo Yesu Kristo. Niba rero ubyemeye, ukaba ubyemeye umutima wawe, ukaba ubyatuje akanwa kawe, haleluya, reka ngusengere. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Data wera, Data wera, mu izina rya Yesu Kristo, uyu nguyu wizeye mu mutima we kuri Data wa twese, uyu nguyu wizeye mu mutima we ko Yesu Kristo ari umwami, uyu nguyu wizeye mu mutima we ko Yesu Kristo ari umukiza we, ko Yesu Kristo abaye umukiza, ko abaye umucunguzi w'ubugingo bwe, uyu nguyu wese wemeye ko avuye, ko mukuye mu mwijima ukaba umushyize mu mucyo, uyu nguyu wemeye kwambika umucyo akagendera mu mucyo, ndamukuragije, ndamukweretse mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo umuragire, umurinde. Mwuka wera, mu izina rya Yesu Kristo, umuhe imbaraga. Arazikeneye muri aka kanya, arazikeneye muri ibi bihe bitameze neza. Ugende umurere, umukomeze, umuhe amata y'umwuka, umuragize ijambo rya Data, umuragize ijambo rya Yesu Kristo. Erega n'ubundi Yesu Kristo ni wowe jambo, atungwe n'ijambo ryawe. Ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo, Mwuka wera ngo musange, Mwuka wera umwuzuza amahoro, umwuzuza amahoro, umureresha ijambo, ijambo yo, umureresha ijambo ryawe. Yo Yesu Kristo we, mwana w'Imana nzima, ndagushimiye, ndagushimiye kubera uyu wumvise n'abandi bazumva. Ndagushimiye kubera ko ari wowe, ni wowe umushoboza. Ndagushimiye kubera ko ni wowe udushoboza, ku bwacu ntacyo twashobora. Waravuze ngo icyakora ngo muzahabwa imbaraga, ngo Mwuka wera nabamanukira. Igihe ni iki, cya gihe Yoweri yahanuye ni iki, bagiye kuzuzwa Umwuka wera, bagiye kuzuzwa imbaraga. Uyu nguyu agiye kuzuzwa imbaraga, agiye gukoreshwa na Mwuka wera, agiye gukoreshwa na Mwuka wera w'Imana. Ndabigushimiye Kristo, ndagushimiye Data, ndagushimiye kubera ko wumva, ndagushimiye ko uri umubyeyi, ndagushimiye ko unyumvise nk'umubyeyi, nka papa, ndagushimiye ko wumvise ugusenga kwanjye, ndagushimiye ko wumvise no gusenga kwa bene Data abatwari turi kumwe, ndagushimiye ko twumvise. Uragahora ku ngoma, izina ryawe rishyirwe hejuru, izina ryawe rishyirwe hejuru. Nta kindi navuga muri aka kanya usibye kuvuga ngo icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ugushaka kwawe kuba ariko kuba kuri kariya karere, ugushaka kwawe kuba ariko kuba kuri Est ya Kongo, ugushaka kwawe kuba ariko kuba ku batuye kariya karere, ugushaka kwawe kuba ariko kuba Data wera, ugushaka kwawe konyine, icyubahiro cyawe cyonyine nicyo duharanira, icyubahiro cyawe cyonyine nicyo dushaka, nicyo dushyize hejuru, ni wowe wenyine dushyize hejuru, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Twatuye ibyiza gusa kuri kariya karere, twatuye ibyiza ku bana, twatuye izina mu izina ryawe, twatuye ibyiza, twatuye ko abana bagiye kurindwa, ababyeyi bagiye kurindwa, abatishoboye bose bagiye kurindwa, uyu wakwizeye agiye kurindwa, ariko n'abandi bose Mwami, n'abandi bose, n'abandi bose ugushaka kwawe kurababaho, uko wabiteganyije mu ijuru niko biba. Uyu munsi ni ibihe bidashira, uyu munsi ni ibihe bidashira, mu izina rya Yesu Kristo. Tabara, tabara, tabara abana bawe, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara, tabara, tabara abana bawe, tabara, tabara, tabara ubwoko bwawe, tabara abana bawe, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nasenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, twasenze twizeye. Amen, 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 amen. Haleluya, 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 haleluya.